byose mwami wewe jya ungenzura nusanga nateshutse ujya ungaruza neza n'urukundo byawe shikamiza mu maboko yawe Yesu kugira ngo ntazateshuka imirimo uhora unkorera shikamiza mu maboko yawe shikamiza mu maboko yawe Yesu kugira ngo ntazateshuka imirimo unkorera mwami ujya uhora ubinyibutsa kubana nawe bihoraho iby'agaciro ntagereranywa kubana nawe bihoraho n'iby'agaciro ntagereranywa kubana nawe bihoraho n'iby'agaciro ntagereranywa kubana nawe bihoraho iby'agaciro ntagereranywa shikamiza mu maboko yawe Yesu kugira ngo ntazateshuka imirimo uhora unkorera ujya uhora ubinyibutsa shikamiza yawe kugira ngo ntazateshuka imirimo unkorera ujya uhora ubinyibutsa mana ndondora umenye vuga uti rumenye ibyo ntekereza mana ndondora umenye vuga uti rumenye ibyo ntekereza urebe yuko hariho inzira ibibi unyobore mu nzira yawe iteka ryose urebe yuko hariho inzira ibibi unyobore mu nzira yawe iteka ryose mana ndondora umenye vuga uti rumenye ibyo ntekereza mana ndondora umenye vuga uti rumenye ibyo ntekereza urebe yuko hariho inzira ibibi unyobore mu nzira yawe iteka ryose urebe yuko hariho inzira ibibi unyobore mu nzira yawe iteka ryose amasengesho tuza gufataniriza hamwe twese kugira ngo tujye imbere y'Imana kandi buri muntu wese yakire umugisha wiwe Imana yateguye kuri mugoroba rero dusenge namwe Imana turashima mugoroba mwiza uduhaye turashima kuduhujije twese kugira ngo tubashe gukurikira icyo waduteguriye n'icyo wifuza kutugabanya Mwuka wera afate gahunda yose ayobore kandi abakurikira bose basingire umugabane abageneye
mwuka wera abane natwe muri iyi saha kugira ngo ibe isaha y'umugisha. Icyubahiro n'ishimwe bibe byawe mu izina rya Yesu. Amen. Umunsi turashimye ko Imana yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo twongere kandi tube imbere yayo. Turakomeza turebera hamwe icyo umwuka yaduteguriye kuri uyu mugoroba kugira ngo tubashe twese hamwe gusingira icyo Imana ishaka kutugaburira. Turacyari hariya muri Yohana kuri kiriya gice cya 17, nicyo turimo tuganiraho tureba amasomo Mwuka wera atwigisha. Twarangirije wa kabiri ushize kuri iriya jambo rivuga ngo Yesu yavuze ati uko wantumye mu isi niko nanjye mbatumye mu isi. Yesu yashaka kutwereka ko Yesu mu gihe yari hano ku isi ari mu murimo yubahishije se. Natwe rero nk'abahagaze muri uwo mwanya, muri uwo murimo, tugomba kubahisha Imana Data, kubahisha na Yesu wadusize, kuko ijambo ry'Imana ritwereka ko turi bambasaderi dusigaye duserukiye ijuru hano ku isi, kuko turi ubwoko Yesu yaronse abukuye mu bisabye. Twagiye tureba mu kubahisha Data amwe mu mahame agomba kutugenga, ni ukuba mbere na mbere abizera. Ko twise twasanze hariya muri Yohana, muri Matayo igice cya 25, muri wa mugani w'itaranto hari cyagaragayemo Yesu yerekanaga cyaranze abakozi yashimye, ni uko babizerwa. Inshingano ntizanganaga, ariko bose ubwizerwa bwaranganye. Aho rero ni icya mbere twabonye. Icya kabiri, twasanze intsinzi mu gukora mu murimo kugira ngo ushimwe no kunesha, tugomba kugendera ku ihame ryo kumvira. Ariya mu Gutegeka kwa 2:28, nitwumvira hari ibikomeye kumvira kuzabyara cyangwa se umusaruro uzavamo, kubera ko tuba dukoze gito, ariko muri uko kumvira Imana nayo igasohoza uruhare rwayo kandi runini cyane. Muri izo mbaraga rero kumvira ntabwo biba byoroshye, bisaba ko hamwe ubushake bwacu bugongana n'ubw'Imana, ibyifuzo byacu tutagomba kubigenderaho cyane, ugomba kumva icyo Imana yavuze. Hari imbaraga rero icyo kiguzi kugira ngo tugitange, tugomba guhora dutumbiriye umusaruro uzava. Uyu munsi wa none turajya kurebera hamwe, turatangira turebera hamwe kuko tuzivuga zose uyu munsi, zimwe mu ndangagaciro za gikirisitu. Indangagaciro za gikirisitu zigomba kuranga itorero na buri mukristo ku giti cye ambasaderi, kugira ngo tubashe kuba twasohoza uwo murimo neza. Izo ndangagaciro Yesu yarazivuze muri iki gice cya 17, arimo asenga, azitindaho cyane. Zigomba kuranga rero buri mukristo, zigomba kuranga itorero muri rusange, kuko nizo zidufasha kugira ngo tube turi bambasaderi, tube turi abantu bahagaze mu mwanya wa Yesu,
dushimisha uwadusabye guhagarara muri izo nshingano. Izo ndangagaciro dutangira kureberaho uyu munsi, dutangizanye uyu munsi, Yesu arimo asenga muri isengesho rya raporo, hari ibyo yifurije itorero, hari ibyo yasabye ko Imana irinda kugira ngo bitazanyeganyega, bitazasenyuka, kugira ngo bizahore bihagaze neza, bigaragarira isi. Ndaba mbahaye imirongo Yesu yagiye abivugamo muri ico gice ca 17. Umurongo wa 11 Yesu yabivuzeho, umurongo wa 13, umurongo wa 17, umurongo wa 19, umurongo wa 21, umurongo wa 22, umurongo wa 23, umurongo wa 26. Iyi mirongo niyo tuzasuzumira hamwe kugira ngo tugende tureba izi ndangagaciro Yesu yasenze kugira ngo zirindwe mu itorero ndaza kuri wowe. Data wera, ubarindire mu izina ryawe, ubarindire mu izina ryawe wampaye, ngo umva rero ko kurindwa, ikigomba kurindwa ni iki? Ngo babe umwe kuko natwe turi umwe. Babe umwe, urinde ubwo bumwe, barindirwa muri wowe, kugira ngo mu kurindwa no mu kurinda utanga ubumwe ntibugahungabane. Haleluya. Ubumwe buzahore buhari. Wagera ku murongo wa 21 aravuga ngo bose babe umwe kuko uri muri nje Data, nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, ngo ab'isi ari wowe wantumye. Aho ni ku murongo wa 21. Ku murongo wa 22 arakomeza, nanjye mbahaye ubwiza wampaye, bahaye ubwiza wampaye, ngo babe umwe uko natwe turi umwe. Nawe ube muri nje, ngo babe umwe rwose, ngo ab'isi bamenye ko ari wowe wantumye, ukabakunda kuko wankunze. Iyi ni ndangagaciro muzigaragara hano muri iki gice cya Yohana Yesu yagarutseho arimo asenga avuga ngo Mana, ndasaba kubarinda mu izina wampaye, ari izina rya Yesu, kandi muri uko kubarinda urinde ubumwe bwabo ntibugahungabane. Uburemere, ikintu cya mbere tubona muri iyi mirongo, kumva cyane indangagaciro ko Yesu yashimangiye kandi ikenewe cyane kugaragara mu bagize itorero rya Kristo, muri bariya basigaye mu mwanya wa Yesu, muri bariya bambasaderi basohoza umurimo, bakomeje umurimo Yesu yasize. Icyambere tubona tugomba gutekerezaho ni uburyo iri jambo ryagarutsweho inshuro nyinshi mu isengesho Yesu yasenze. Ugize ngo bare wabona ko si rimwe, si na kabiri, si na gatatu, kane, gatanu, birenze izo nshuro Yesu yagiye agaruka mu ijambo ngo bakomeze kubumwa. Aha rero ni indangagaciro ikomeye igomba kuranga itorero rya Kristo, kandi bikagomba no kuranga buri mukristo wese ubumwe. Yesu arabishimangira. Iyo Yesu yajaga kuvuga ijambo kenshi ashaka gushimangira rifite uburemere, ashaka kwerekana ko rifite uburemere, yakundaga kuvuga cyane cyane akavuga ngo ni ukuri, ni ukuri. Iyo yasubiragamo kabiri ryabaga rifite ubundi buremere ijambo agiye kuvuga, nubwo yose aremereye
yose nta jambo riba ryoroshe mu ijambo ry'Imana, ariko hari aho yagarukaga. Aha naho iri jambo ntabwo yasenze rimwe ngo ndasaba ngo babe umwe, yabigarutse mu inshuro nyinshi. Nagerageje kubarasanga biri hafi kugera inshuro ndwi iryo jambo bumwe agenda rigarukaho. Cyo ni cyambere cyerekana uburemere bw'iyi ndangagaciro igomba kuranga itorero, igomba kuranga buri mukristo. Icya kabiri tuvana nuko Yesu arimo avuga hejuru yo kuba umwe, nuko yabigaragaje ko ubumwe ni ishusho y'Imana. Itorero rero risa n'Imana, risa na Kristo, ishusho isi igomba kubona ni ubumwe, kuko iyi ni mu shusho y'Imana. Usomye aha urabibona, aragenda yerekana ko ubumwe ari ishusho y'Imana. Muri 21 Yesu aravuga ngo bose babe umwe kuko uri muri nge data nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, ngo ab'isi bizere ko ari we bantu. Aravuga ngo ashaka kwerekana ukuntu we na se bari umwe. Aravuga ngo kuko uri muri nge data nanjye nkaba muri wowe, ni ukuvuga ngo n'umwe. Aha rero ati babe umwe batureberaho uko nge nawe turi umwe. Ubutatu bw'Imana, la Trinité, ikiburanga gikomeye ni ubumwe. Itorero risa rigomba gusa na nyiraryo. Nyiraryo rero ni umwe na Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera. Tugomba kuba umwe kugira ngo duse n'umubyeyi wacu, duse n'umuyobozi wacu, duse n'uwaducungura. Kuri 22 akavuga ngo nanje mbahaye ubwiza wampaye ngo babe umwe kuko natwe turi umwe. Ubumwe rero nibwo buranze ijuru, ubumwe nibwo buranze ubutatu cyangwa se la Trinité. Itorero rero ntirigomba kugira ishusho itandukanye na mwenye nyirayo. Aha rero Yesu arabisaba ngo ubumwe burindwe. Kuki burindirwa mu itorero? Burindirwa muri mukristo, nuko ni ishusho y'Imana. Iyo utakaje iyo spirit y'ubumwe, uba watakaje ishusho y'Imana. Imana ntigira amacakubiri, Imana yuzuye ubumwe. Mukintu Imana yanga bikomeye cyane, mu byo yanga nikira cyane, kuko hatari ubumwe ntabwo Imana yahaba. Iyo ureba mu ijuru riranzwe n'ubumwe, ariko hari igihe cyageze kimwe mu byo Satani yazize, nuko yagize ubwibone, ashaka guta umurongo wa harmoni w'imikorere y'ijuru yo gukorera hamwe. Ashaka gukora uko yumva ko ashaka no kumva ko afata uwo murongo. Ntabwo Imana yabyihanganye. Mu bimwe byatumye Imana ijugunya nta kintu. Iyo urebye nta kiza cica udasohoza inshingano twahawe nk'itorero kuko utagira ubumwe. Mu kintu kiza cica udasohoza inshingano twahawe nk'itorero nk'abakristo ni ukubura ubumwe. Ubumwe ni imbaraga. Ubumwe rero budufasha gusohoza inshingano twahawe. Yesu rero arasenga ngo data urinde itorero, urinde ubu bwoko bushya, uko barinda indangagaciro y'ubumwe uyirindire muri. Yesu yarazi ko muri izi nshingano dusigaranye gusohoza ibyo yatangiye, ikizadushoboza kubigeraho ni ubumwe. Icyabyica
ni ugutakara ku bumwe. Iyo usomye muri Luka igice cya 11, iyo ubumwe busenyutse n'ibyo tugamije kugeraho byose birasenyuka. Igice cya 11 umurongo wa 17 haravuga gutya ngo ariko amenya ibyo bibwira. Uwo ni Yesu yari amaze gukora igitangaza, batangira kuvuga ngo nta kindi kimuhesha gukora biriya bitangaza ni Beelzebuli. Yesu rero ahita amenya ibyo bahaye bibwira batabivuze. Niho Bibiri ivuze ku murongo wa 17 ngo ariko amenya ibyo bibwira, arababwira ati ubwami bwose iyo bwigabanije ubwabwo, iyo ubwami bugize amacakubiri, iyo bwigabanije burarimbuka, n'inzu ikagwira indi. Ni ukuvuga ngo nta bwami, nta bwoko bwakwigabanyamo kabiri bwabura ubumwe ngo bugere ku ntego bwiyemeje. Itorero rero kugira ngo dusohoze, nta kintu cica ivugabutumwa, nta kintu cica gusohoza inshingano Imana yaduhaye kuri iyi si ko kubura ubumwe. Turashima rero Imana kubera ko isengesho Yesu yasenze asabira itorero ko ubumwe bugomba kubaho, ni ikintu gikomeye cyane. Nubwo Satani yagerageza kuburwanya, ntabwo yagera ku ntego. Turashima rero ko Imana yo mu ijuru ihora itwibutsa kugira ngo iyi ndangagaciro tuyiharanire, tuyikomeze, tuyibemo. Ikiguzi byose, ikiguzi cyasabwa tukemera kugitanga. Icya gatandatu twavanamo hano nuko ubumwe n'indangagaciro y'abakristo bakuze, cyangwa se kubura guharanira ubumwe bw'itorero ni kimwe mu kimenyetso kiranga abakristo batakuze, cyangwa se ndetse babigomba. Ku murongo wa 3 igice cya 4 umurongo wa 3 kugeza ku wa 6, igice cya umurongo wa 3 aravuga ngo mugire umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka umurunga w'amahoro. Ubumwe bwo guharanira, bwo kurwanira, cyangwa se umwete wo kurwanira ubumwe. Umukristo utagira umwete wo kwemera guharanira, kurwanira ubu bumwe bw'itorero abasobanukiwe buke cyane bicarico. Ariko uharanira akabishyiramo umwete aba yaramenye uwo yabaye. Impamvu abakangurira kugira umwete wo guharanira ubu bumwe, ku murongo wa 4 yerekana ibiduhuza. Murebe ibihuza itorero rya Kristo. Umuntu wumva ko ibi bitari rusange ku itorero rya Kristo niwe wakumva ko agize ubundi bwoko. Ariko umuntu wese wumva ibi aba yumva ko nta bundi bwoko buri ruhande, twese turi ubwoko bumwe kandi tugomba kumva kimwe. Murongo wa 4 aravuga ngo hariho umubiri umwe. Aha avuga ngo hariho umubiri umwe, ntihariho imibiri ibiri, hari umubiri umwe. Mu Bakorinto Pawulo aravyerekana, aravuga ngo itorero arigereranya n'umubiri. Aravuga ngo bamwe ni amaboko, abandi ni amaguru, abandi ni amaso, abandi ni amatwi, abandi ni amaguru, abandi. Ishusho yerekanye itorero yaryerekanye nk'umubiri umwe. Umubiri umugira intego imwe, ntabwo ukuboko kwavuga ukwako, ijisho kwaryo. Umubiri c'est un tout. Umubiri ni ikintu kimwe. Kandi yarangiza akavuga ngo Kristo niwe mutwe w'uwo mubiri, niwe mutwe w'iryo torero.
ntabwo rero hari imitwe ibiri, umutwe n'umwe gusa, kandi uwo mutwe ni Kristo. Ari kuki? Ari ku mubiri umwe. ntabwo umutwe umwe wagira imibiri ibiri, nta nubwo wasanga imibiri ibiri nayo yagize umutwe umwe, byaba kiri kintu kitari normal. Aha rero Pawulo aravuga ngo ubumwe bwacu bushingiye kubo turi. Icya kabiri, hariho si umubiri umwe gusa, hari n'umwuka umwe. Umwuka umwe. Itorero rya Kristo ni itorero rifashe ku mutwe witwa Kristo, umubiri umwe. Ubumwe rero bugomba kugaragara. Icya kabiri, umwuka n'umwe. Ntabwo twahawe imyuka itandukanye. Yesu aravuga ngo ndagiye, nimara kugenda bizabagirira akamaro. Umwuka wera azaza, kandi uwo naza azaba umufasha, azabigisha anabayobora mu kuri kose. Itorero riyobowe n'umwuka umwe, Holy Spirit, umwuka wera. Iyo rero abantu batumva ko bahambiririwe hamwe kubera ko icyo bahawe ari kimwe, bayobowe na kimwe, ntabwo umwuka wera ayoboye amatorero menshi ku isi, ayoboye itorero rimwe rya Kristo. Iyo urimo rero uri under Holy Spirit, usanga abantu baryana, bagongana, badahuza, batarangwa n'ubumwe, bagatandukanywa n'ubusa. Ariko yicara mu cyumba kimwe akavuga mu ndimi, agahanura mu mwuka wera, undi nawe mu kindi cyumba akavuga mu ndimi, agahanura mu mwuka wera. Umwuka umwe musangiye mwese, wakumva rero ariko ikindi cyabatandukanya, ikibahuza cyo gifite imbaraga. Aha rero Pawulo yarimo ashaka kubereka ukuntu duhambiriwe n'umugozi ukomeye uranzwe n'ibintu byinshi. Turi umubiri umwe, turi umwuka umwe. Icya gatatu kigaragaza ko ubwo bumwe bugomba guhoraho, ibiduhuje ari byo bifite imbaraga kuruta izindi mpamvu twashiraho, nuko umubiri umwe, umwuka umwe. Icya gatatu, ibyiringiro ni bimwe. Ibyiringiro by'itorero ni iki? Nuko turi hano muri iyi si. Pawulo yandikira Abafilipi aravuga ngo ariko twebweho iwacu ni mu ijuru. Ibyiringiro by'itorero dufite nuko dutegereje kugaruka kwa Kristo. Umunsi Bibiliya ivuga ngo azahagarara mu kirere ngo aranguruye ijwi rirenga, hamwe n'impanda y'Imana n'akamaro k'amarayika ukomeye, ngo abasinziriye muri Kristo bazuke, ngo n'abandi bariho bahindurwa. Ibyo nibyo byiringiro by'itorero. Nuko dutegereje aha mu isi turi mu murimo dukora, kandi igihe kizagera tugataha tukaja iwacu aho Imana izaja kutugororera. Nimwumve babandi biyumva ko zenda bo badahambirirwa n'ubu bumwe ngo babwisangemo, kandi twese ibyiringiro ni bimwe. Nibaza iyo utashirikishijwe, iyo utagiye udaharaniye ubwo bumwe bw'itorero ngo uri bene, ugasa naho uri iruhande, ibyiringiro ari bimwe, ijuru tuzajamo twese ni rimwe. Ni gute mu isi twananirwa guhuza nk'itorero ubwoko bumwe, ukibwira ko byenda sinzi, ushobora kwibaza twese ijuru ni rimwe tuzajyamo. Sinzi niba hari uzagira ijuru rye cyangwa hazaba amazuru menshi, umwe akavuga ati njyewe nzaja muri iri, undi muri iri. Oya, ijuru rizatahamo itorero rya Kristo. Abizeye, abahagarariye kuri aya mahame, aba icyambere guhinduka kuba umubiri, urugingo ku mubiri wa Kristo, nuko wizeye Yesu. Iyo dusangiye uko kwizera, umwuka umwe utuyoboye, uturinze, uzatuzamura, azadutahana mu ijuru rimwe. Izi ni impamvu ziduhuza. Twitoze kubana mu rukundo no mu bumwe tukiri mu isi, kuko mu ijuru gaho tuzabamo iteka ryose, kuko nibyo byiringiro. Icya kane ku murongo wa 5 aravuga ngo hariho umwami umwe. Umwami umwe uyoboye itorero ni Yesu.
impamvu twazana bamwe biyita abanaka abandi bacira abandi imanza, ntabwo dufite abami batandukanye. Umwami ni Yesu waducunguye. Buriya kenshi dukunda gukoresha ijambo ngo Yesu ni umwami n'umukiza, le sauveur et le seigneur, tugatinda kuri sauveur gusa. Sauveur ni uwaducunguye, ni umukiza, ariko le seigneur ni umutware, turi anda ubuyobozi bwiwe. Uyu rero ntayoboye amatorero abiri, sinzi uko wakwita, cyangwa 3, 4, 5 uko twigabanya mu association. Buriya ni uburyo gusa dukoreramo, budufasha gukoreramo. Ni nkuba abanyarwanda bose ari ubwoko bumwe, ariko ushobora gusanga bamwe muri za companies zitandukanye, umwe muri ariko ntibimubuza kuba umunyarwanda. Aho turi ama association runaka, aho dutandukana mu buryo turamya byenda, ibyiringiro bimwe, umwami ngibi biduhuza. Iyo ngeze muri Amerika, nkagera mu Buraya, nkagera muri Asia, Australia, umuntu wese wakiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza ni umuvandimwe waje. Kubera iki? Turi ingingo zitandukanye ziri ku mubiri. Icya kabiri, tuyobowe n'umwuka umwe, Holy Spirit. Icya gatatu, dufite ibyiringiro bimwe, iyo tujya ni mu ijuru tuzatura iteka ryose. Icya kane, umwami n'umwe utuyobora ni Yesu Kristo umwami waje. Icya gatanu, hariho umwami umwe, hariho kwizera kumwe. So ni icya gatanu, dufite kwizera kumwe. Abo Bibiliya iravuga gutya ngo niwizeza umutima wawe ko Yesu ari umwana w'Imana, ukabyatuza akanwa, uzakiza. Paulo yandikira aravuga ngo ubwiru bw'Imana buratangaje, Imana guhinduka umuntu. Ni ukuvuga ngo ikiduhindura ubwoko nuko tuba twaragize kwizera kumwe, kumenya ko umwami Yesu ari Imana 100%, akaba n'umuntu 100%. Yaje mu isi yambara mubiri kugira ngo aronke amaraso yo kuducungura, amaraso atagira inenge, ngo yinjiye ahera asohotse, ngo asohokanamo kuducungura kwiteka. Umuntu wese wizeye iki keretse ufite ukundi kwizera. Aho rero iyo kwizera kwacu gutandukaniye, aho ni ukuvuga ngo n'umwami umwe biratandukanye, ibyiringiro bimwe biratandukanye, n'umubiri umwe biratandukanye, ariko baba musangiye kwizera, bava mu bwoko runaka, uko baba bakora kose bijyanye na doctrine y'itorero ryabo n'ibindi, ariko kwizera ni kumwe. Icyanyuma, ikibanziriza cyanyuma aricyo cya gatandatu, ngo n'umubatizo ni iki? N'umwe. Umubatizo ni umwe. Umubatizo ni iki? Umubatizo ni igikorwa, ni ikimenyetso cyo hanze kigaragaza ibyabaye muri twe. Ni ukuvuga ngo iyo twizeye Yesu Kristo nk'umukiza, bivuga ngo twerekanye ko twapfanye nawe, duhambanwa nawe, tuzuranwa nawe. Uko niko biba bimeze. Umuntu wacu wa kera yarapfuye, arangije mu Bakolosayi niko havuga, arahanga, Yesu ngo azuke, tuzukana nawe. Aravuga ngo niba twarazuranywe na Kristo, ngo ibitekerezo byacu bihore ibitekerezo biri mu ijuru. Twazuranywe na Kristo. Iyo twakiriye ko kwizera, icyo tuba dukoze niki? Tuba twapfanye na Kristo, tugahambanwa nawe, kandi tukazukana nawe. Iyo tugiye mu mubatizo rero, muri ya mazi menshi tujyamo, nkunda kubwira abajya kubatiza, nkababwira ngo sibwo bwa mbere bajya muri za piscine ngo boge, bajyemo. Hari bazabajyamo munsi mu mazi bakongera bakavamo, akonje babatije. Ariya mazi tujyamo ni ikimenyetso cyo hanze kigaragaza ibyabaye imbere. Iyo tubikoze icyo gikorwa cy'imbere kidahari, ni formalite, nta sansi biba bifite. Ariko iyo tumaze kwizera tukajyamo, bigira ikindi gikorwa gikomeye, bifite ibindi busobanuro bukomeye. Biba bigaragaza ngo tumushize mu mazi wese nimva, ariya mazi aba yahindutse imva, ikimenyetso cyo hanze, agaragariza ijuru, agaragariza isi, ndetse na Satani akabibona, ajya mu mazi. Iyo tumuvanyeyo
tuba twamuhambye iyo avuyemo aba agaragaza ko azukanye na Kristo, igikorwa cyo hanze. Uriya mubatizo rero ni ngombwa kuko na Yesu yemeye kuwukora kugira ngo asohoze kwizera cyangwa se gukiranuka kose. Tubikora kugira ngo twamamarize, ni proclamation, ni ka prestation de serment, kugira ngo twerekane ibyabaye imbere muri twe. Umubatizo rero no icya karindwi kiduhuza, impamvu ubwo bumwe bugomba gukomera, nuko ugomba gusobanukirwa ibi, kandi iyo bisobanukiwe ukabigenderamo biba bigaragaza intambwe umaze gutera mu gusobanukirwa amahame ya Kristo, gusobanukirwa Kristo. Icya gatandatu, cya karindwi plutôt, ku murongo wa gatandatu haravuga ngo hari kandi uturimo twese. Bavandimwe, ibi bintu birindwi, turi umubiri umwe, tuyobowe n'umwuka umwe, mwuka wera, ibyiringiro ni bimwe, umwami ni umwe, ni Yesu Kristo, Yesu ni bitandatu, umubatizo ni umwe, n'Imana ni imwe. Ibi nibyo biduhuza, nibyo bituma ubumwe bwacu bukomera. Abo duhuriye kuri ibi bose bagomba kuba bavandimwe, nta mpamvu n'imwe yadutandukanya n'aba bose bafite izi nkingi esheshatu bahagaze. Izo warema ni izawe, nta muntu wabagabanyemo kabiri, bishoboka kuko n'ubwoko bumwe. Aha rero Yesu yari azi ko Satani mu byo azakoresha turwanya kugira ngo amare itorero imbaraga harimo no kumara ubumwe bwawe. Niyo mpamvu, cyangwa se umwe bw'itorero, niyo mpamvu yasenze aravuga ngo Mana ubarindire mu izina ryawe kugira ngo bahore ari umwe. Imana idufashe tubumwe, abakozi b'Imana n'abakristo bose muri rusange bagize umubiri wa Kristo turatandukanye, ntabwo twese dufite imbaraga zimwe, ntabwo twese twumva ko twatekereza kimwe, ariko tugomba kugira impamvu zadutandukanye, tugomba gushyigikira abanyantege nke bagashyikirizwa n'abafite imbaraga, kandi amahame yacu akaba amahame yo kuvuga ngo ikintu cyose gisenya ubumwe bw'itorero tukijye kure kandi tukirwanye, ariko igihuza itorero, igifasha umubiri wa Kristo gukomeza kuba umwe, ni indangagaciro ikomeye Yesu yasengeye. Imana itugirire neza kandi idufashe guhora duhagaze muri iri hame ry'Imana, iri hame Yesu yasengeye, iri hame ryari ku mutima wa Yesu. Nibwo tuzaba abanyembaraga kandi tugasohoza inshingano Imana yaduhaye gusohoza kuri iyi si, kandi abantu batwitegereza batureba ukuntu turi umwe, bikaba ari igikorwa kivuga bakizera Yesu gusa, bakamenya ko turi ab'Imana, kuko iyo tutagaragaye gutyo harimo amacakubiri bigenda bidindiza kandi biba inkuta zimira cyangwa za dodani zigenda zihagarika ubutumwa bwiza. Imana idufashe twirengagize impamvu zose twarema zatuma zidutandukanya, ariko duhagarare ku mahame y'Imana, ku nkingi ziduhuje, arizo kuba umubiri umwe, umwuka umwe, ibyiringiro bimwe, umwami umwe, umubatizo umwe n'Imana. Imana ibagirire neza abadukurikiye mu izina rya Yesu Kristo Umwana wacu. Amen. Kadusenge. Imana urakoze kuri uyu mwanya uduhaye, turasabira itorero ryawe gusobanukirwa iyi ndangagaciro y'ubumwe kugira ngo tuyihagararemo neza, niho tuzaba abanyembaraga kandi tukabasha gusohoza inshingano baduha. Isi izamenya ko turabana, Satani azana izindi mpamvu, ariko izo zose mu izina rya Yesu zikurwe, duhagarare ku mpamvu nyazo ziduhuje, kandi izo mpamvu arizo dukomeraho, kuko turi umubiri umwe, kandi gusa turi ingingo zitandukanye ariko turi umubiri umwe, kandi Mwami Imana tuyobowe n'umwuka umwe, dufite ibyiringiro bimwe, umwami wacu ni umwe, kwizera ni kumwe, umubatizo ni umwe, n'Imana ni imwe. Urakoze kuko izadutanyaga byose ubisenye, ibiduhuza ukomeje kuzubaka, icyubahiro n'ishimwe bikomeze kwizaha.
itorero rizakomeza kuba itorero ry'inyembaraga kuri iyi si kandi rigasohoza inshingano zayo. Icyubahiro n'ishimwe bizawe mu izina rya Yesu Kristo. Murakoze cyane, Imana ibagirire neza. Kuko twabitangaje ubushize kuwa kabiri, twasanze ari byiza ko aho gutangira saa 10:15 twadutangira saa 11 twarangiza saa 12, kubera ko bizaza bifasha abantu bose bamaze kugera mu rugo. Namiwe ujya ingenzura, nusanga nateshutse ujya ungaruza ineza n'urukundo byawe. Mu gihe nzajya mbyutse, namiwe ujya ingenzura, nusanga nateshutse